Nsobanure neza ariko. Urumva Uyu muntu aba yahamagaye. Nawe urisuzuguza ugakabya kuri Mari bodaboda ni z'icyatanu. Inshuti yanjye, twigire kurya. Akantu Ni kadashira. inshuti, njye mubwiye ko ari chéri. Uzi yabuze padi yayikugura. Abagore batanyurwa n'abagabo babo, umuntu araje guhagurukira Ngenda ku kabi nzongere nguhere n'umugabo wawe. Mva imbere bisanzwe, mva imbere, ntava hano nkoze ishyano. Pigamira iwana no kungora. Ndashaka ngo umbwire ikintu. Niko madamu, abantu ko batanyitaba. Madamu, urihe? Ndaguhamagara. Kanicare hano kuko hano ntamubonye. Ihute hano usobanure neza ariko. Urumva Uyu muntu aba yahamagaye. Urumva umpamagara, bite byawe? Yahamagara. Urahamagara iki? Usobanurire neza. Igira Igira hino. paragwira. Igira hino, igira hino. Igira aha, igira hano madamu. Hano mu rugo rwanjye niho uza kuvugiriza induru? None Mu rugo rwanjye niho uza kuvugiriza induru iyo induru? bibaye ngombwa umuntu arazivuza. Ukazakumira noneho. Umugore muzima. Ehe. Abagore bataniba. None Umugabo wawe ntabwo akunyuze. None urambaza iki ubundi wa mugore we? Kukubaza Urambaza aho iki? ushidanye n'umugabo wanjye. Nese ni uwo mugabo wawe yaje kunsanga, niba utaramufashe icara ubibwire neza. Niba Oya. wowe ntabwo uzi Winyicaza, icyaha. winyicaza. Niko. Abagore b'iyi minsi mufite ubushinzi, niyo waba waramuroze namurogoye. Umugabo sinkivuga ngo anyumve, sinkimenya aho amafaranga yakoreye ajya. Igihe cyose nkamuhamagara akambwira, kumbe mufitanye gahunda. Wowe ntabwo akunyuze. Ndakubaza, niba utazi gufata umugabo wawe neza, njye mbizire? Wowe uzi wawe ntabwo akunyuze. Kumufata neza no kumufata iwawe biratandukanye. Wowe ntabwo akunyuze. Ibyo birakureba se? Imana ikuraje. Ahubwo se mbona uri guteka? Ntabwo ubona ko utandavura. Mwambukanye ntabwo watinze. Tugende Jessica Kabota. Nisi ko watinze. Ukambwira kutabwira ubundi ukuntu bimeze. Uzi ko nta makuru uba ufite? Uzi ko wari undabujije mu Aho uzi rugo. Ceceka mwana. Nari ndi gucika. Hakwirirwa wamo no kujya kuri bifu ukiyarurira ibyo bintu, urabyumva gute? Eh, hari ibiryo. Ariko ni inzara. Tugende. Ahubwo si ikibazo wanyu, ntabwo bari buze kuzana amahane se neza? Urabiyobewe se? Tugende ntari. Sha. Turi abasirikare rero, sibyo se? Tugende tujye ku Cyabireka, ahubwo turagira natwe dukoreye ikirori cyabo. Mu izina rya Yesu, ibi ni byo ndi kubona. Niko se nyiranshinga ihe? Nkombazi. Urifashe ukarasa ubwonko bwawe, usohotse mu rugo ngo uragiye n'iyo imbesere y'umuhungu. Niko se, mugiye he? Tugiye. Nyine Tugiye mu mugiye. kirori. Ikirori cyande? Cya sko, cya nyoko wanyu? Ariko ubundi Cyande? ubunzirikira mu rugo, wowe uba uvuye. Mbanze mwiyame. Nyine wowe uvuye. Nabura mva hehe? Eh, nanjye sinabura wowe. So ndagira ngo ukarage ayo mabuno yawe usubira mu Ntayo. None se Nkaraga. ikibazo kimwe, uyu nguyu ni iki kuri wowe? Ni sister wanjye. Sister we se akurutira bife tugiyeho? Umva, ntuninyuke, urakubyumva neza, ntuninyuke. Arakubwiye. Mwiyame. Ariko nawe ntudukubite. Uyu ni murumuna wanjye mu maraso, rero ibindi ntabwo bikureba, uri kubyumva neza? Ariko si ubundi kwi nawe urisuzuguza ugakabya kuri Mari bodaboda ni inshuti yanjye, twigire kurya. Akantu Ni kadashira. inshuti, njye mubwiye ko ari chéri. Uzi yabuze padi yayikugurira. Nyine mubwiye ko ari Nyine ubu chéri. yayikugurira Aho ku buryo wirengera. nyine wipfusha ubusa ukagira n'ubuntu buciriritse. Nawe Ariko mbanze wirengera. nkubwire, nta jambo ufite Mani, hano, mani. uri kubyumva neza? Kwi, mbare rimwe. Ntabwo nsubira mu rugo. Mbare rimwe. Nawe uvuye mu kirori. Umva, wenda gusubiza ijyana. Mani, ntabwo ntabwo. Ah, mungu. Meze bite se mwana? Fresheri kabisa. Meze bite se? Aryoshye kandi. Meze bite se mwana? Shabyihorera. Ibintu ni fresh ntari. Ntabwo ari fresh. Gute se, bigenze bite? Bimbayeho kano kanya, bro. Ndi kubona n'amaso yatukuye ndakaze. Sinabona uburyo mbikubwira. Nawe ibiboro byawe ni ibisazi wa muswera. Cecekera. Ubonye man ari ikibera cyitwa Queen Gitemano? Uragifata se? Uramusisi shamufate twigira ahantu mu kirori man, muhure na sisi w'igicucu man. Ntumbwiye ko akuraburisha. Cecekera. Agazwenge ubundi uriya musisita ni kameze mwana. Sinzi ibiboro bye nyine ukuntu biba bihagaze. Man, urabona Ahura na ndi no stress guseka, si man. wamenya. Gusa nyine nta kuntu mwana, ugomba no kwihangana cyangwa Ko nyine ubwo nta kundi arandaburije. Kandi wari wamubariye. Cecekera. Nawe ndakuzi, ntiworoshye n'agaswenge. Ariko nari ngiye no kureba man, uzi kuba uri kugenda kazi ufite n'umwana si gutya man, muri kapuro. birenze shu. Mwese uhagaze cyane cyangwa ko nkwe. Cecekere mwana. Genda urebe n'ikindi abahita ujyana nacyo, sibyo? Reka biriya. Nanjye hari ahabwine nari ngiye, reka tuze guhuza mu kanya, sibyo? Fresh kabisa. Sawa. Ibyo bintu byose Kwina banza unyumve, nzongera kukubonana n'iranzerereza mba nzakwica washyano. Washyano se wowe uvuye? Ikibazo wumva nabi Imana. Banza so nafunge hariya ureko. Njya nibaza ubundi mama yagukuye. Wese uvuyeho uwo. Ngiye kubonana nawe. Ndakurega ko wankubise. Ubundi tujye kwicara hariya ubanza umbwire. Wowe uvuye he? Ngwino twicarane umbwire. Kwimba warambwiza uko nyine mbwira. Mbwira se. Ubundi uriya muhungu yitwa nde? Akanyarwanda. Nese ugendana nawe wumva wuzuye? Nese uko twari tugiye mu kirori ubundi watubazaga. Cyahehe se? Hariya hirya. Rero ntacyo kigiyemo, ujye utegereza hano igihe habaye icyaha waba aricyo uzajya utaha. Wowe uvuye. Kandi nzibeshye nongeye Ko kukubona. nari nzi ko uyu munsi nta kazi ufite, uvuye he? Nimbe nanjye nari nijyanye, wari wambonana n'inzererezi. Nzi wajyanye nande? Ibaze mama yimuhura. Se ko nari nzi aho yagiye n'igihe ari bwatahire. Jya kuryama rero. Urantekera izo nyama nari kurya. Gatekerwa amabuye unyura hano. Iby'iwanjye birakureba, ndakubaza nanjye ndakubaza, iby'iwanjye birakureba. Wowe cunganwa n'ibyawe n'umugabo Iby'iwanjye wawe. nyine Cyangwa se nibyo byanganye hano, nibyo byanganye wajye mushyira mu hano. mufuko. Nibyo byazanye hano mujye munyurwa n'abagabo. Ndakubwira ngo ujye usirika umugabo wawe, jya Wowe umusirika. ntabwo aguhagije. Yewe, wowe Muzi ko ubwo wawe nawe naramuroze. Ndakubaza wowe Nzanamuhuza, Njyewe wari wabona iwawe. Wowe gasopo, wowe gasopo. Ndakubaza njye wari wabona mu rugo rwawe, njyewe ninza kugutwara umugabo Hari mu rugo n'igihe wari rwawe. wabona Aransanga, aransanga. aransanga. Nabibwirwa n'iki? Aransanga Uko we. namenye ko ntwara umugabo wawe, nako wamujyana we, uko byumva neza. Umugabo wawe araza akansanga. Hasoni. None njyewe aransanga. Umugabo wawe nawe afite umugore ariko None abagore batanyurwa n'abagabo babo, umuntu araza guhagurukira ngenda ku kabiri kabiri nzongere nguhere n'umugabo wawe, mva imbere nisange, mva imbere ntava hano nkoze ishyano pigamira Mbwira no kunkora. Ndashaka ngo umbwire ikintu cya kikuzanye iwawe. Mbwire. Kuko agasoko we umunsi n'uyu ntasoni, mva imbere ntayo. Umugabo wawe uzamushyira. Nzongere numve wewe n'umugabo wanjye. Uzamusirike. Uzamusirike umugabo wawe ntazajye Nzize neza ubu urebye nabi ko ntagukenye. Ntabwo uzi kumuha cyane, aba ashaka bamwihera keya. Ngo naramuroze nzamurogoza. Sohoka. Ibyo nkubwiye ni Sohoka, sohoka ugende, sohoka ugende. Umugabo wawe uzafate amapingu umushyiremo, umuzirike n'amaguru, Kamera. umugore mu rugo rwawe. Nta n'isoni, ahubwo umeze nk'umuntu w'ukuri urashinaraye, nta n'isoni, wakubona mu nzira ngo amagore garaha. Ariko madame, reka nkubaze. Ibyo nkubwiye wabyumvishe witsakuriza. Soni. Uraza uza kuntukira mu rugo.